abadukurikiye aho pa Fisho Radio turizera ko mumeze neza muri gano zanyu zose murimo muri rusange. Narukwe turaje kugira ngo dukomeze ibiganiro ariko by'umwihariko tunagaruka ku ngingo y'Ubunyafurika. Ikiganiro kigenda kirebera hamwe ingingo zigiye zitandukanye aho zigenda zigaruka kuri Afrika yacu ko tugomba guteza imbere no mugabane wacu ariko by'umwihariko tunahereye mu Rwanda muri rusange. Hakenewe abanyafrika bazima ariko by'umwihariko dukeneye n'abanyarwanda bafite ubuzima bwiza kugira ngo nyine batange umusingi wabo mu iterambere ry'u Rwanda ndetse n'iterambere rya Afrika. Imwe mu nzira yo kubigeraho harimo kwirinda indwara zitandura dore ko zihangayikije isi ariko by'umwihariko na Afrika nkuko OMS igaragaza ko izi ndwara ziri mu zihitana benshi muri Afrika cyane cyane Afrika iri munsi y'ubutayu bwa Sahara muri rusange. Mwaka wa 2030 Afrika ifite intego yuko izi ndwara zaba zagabanutseho 30%. Dr. Matidizo Moeti umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye bwita ku buzima n'isano muri Afrika asaba ibihugu bya Afrika gufata ingamba zihamye kugira ngo zikumire nyine izi ndwara zitandura. Ariko turaza no kurebera hamwe uburyo tugomba gutanga n'amaraso kandi tukabitanga ku bushake mu rwego rwo gukomeza nyine dutanga umusingi wacu mu iterambere rya Afrika. Ntago nijyene ndi kumwe n'abatumirwa baza kumfasha gusesengura izi ngingo zitandukanye. Ndi kumwe na Dr. Albert Nzayisenga mbaye ikaze. Murakoze cyane. Ara mu bitaro bya Ririma murakomeye. Turaho mu bitaro bya Ririma mu karere ku Bugesera. Hafi y'ikibuga cy'indege gishyashya. Zizajya zikoroka muzumva. Ndi kumwe na Ikitegetse Veniste namwe mbaye ikaze. Murakoze cyane. Urubyiruko urabona ruri kujya mu ngamba neza. Twita yari kuzamura igihugu cyacu hejuru cyane. Hejuru. Ariko buriya ntago bijya bishira amagambo yo mugeze hanze mu bishyira mu bikorwa. Ubu tuvugana nkuko tugendera ku mutoza w'ikirenga nyakwa Perezida wa Repubulika imvugo niyo ngiro. Ntago mu mubeshya. Nta tukigenda mu bigare cyangwa se no kubeshya ahubwo twahisemo kugenda mu murongo mugari ugufasha igihugu cyacu gutera imbere. Yego. Dr. Orthopedi nimba bivuze neza. Umuhanga bivuze neza cyane. Specialist ubwo ni inzobere muri orthopedi muri rusange. Tubwire umukuriki muri orthopedi n'ubuvuzi buhambaye mu kuvura indwara z'amagufwa, imitsi n'imyakura. Uhereye ku ndwara umuntu ashobora kuvukana, uhereye ku ndwara zishobora kwandura harimo n'izi ndwara zitandura, hakajyamo n'ibi by'impanuka. Ibyo byose byinjira muri orthopedi, ndetse n'indwara nka kanseri zifata amagufwa cyangwa imitsi nazo turazivura. Yego ugifite ijambo reka tuguhere tunatangira ikiganiro nyine ubukomeje ku ndwara zitandura. Turaza gufata umwanya hakiri kuri izo ndwara tuzirebe. Izo ndwara zitandura ni indwara musobanura mute, ni zihe mpamvu zikomeye z'ingenzi zitera izo ndwara muri rusange Dr. Icyo kibazo gisa nk'igikomeye. Ubundi izo ndwara ntizandura kuba ubwazo zitandura, urumva ko umuntu yibaza iyo ndwara ivaye. Izo ndwara ni indwara zizanwa cyane cyane n'imibereho yacu, n'imigirire yacu, n'imirire, kandi zigakunda kuba ko zigendana n'iterambere. Ariko mu bihe biherutse abantu bamaze kubona yuko no mu bihugu bitateye imbere cyane cyane kiri mu nzira y'amajyambere izo ndwara zigenda ziba nyinshi, zikanahitana benshi cyane cyane kuko batanabasha no kuzimenya, kuzivuza no kubona imiti. Ariko ikindi kiniyongeraho ubanza hari na stress ishobora kuba iri mu gituma izo ndwara zizamuka cyane, kuko akenshi twari tuzi ko ari indwara z'abantu barya ibiryo bifite amavuta menshi, bifite proteine nyinshi, nk'abarya inyama buri munsi, abarya amavuta menshi. Ariko ushobora kubona n'umuntu wo mu cyaro iwacu aho dukomoka yarwaye umutima, kandi uvuga ntagenda mu modoka yicaye kenshi nk'abanyamujyi. Ibintu byose abikoresha imbaraga z'umubiri we, ukibaza uwo mutima wavuye. Niho rero nyine ubukana n'ubuhangange bw'izo ndwara buzira, kuko ntizandura. Ujya kubona ukabona yakugezeho. Ngira ngo hari turaza no kubigeraho. Ni gute wamenya ko uzifite? Nicyo kiba gikomeye cyane. Mbona bishingiye cyane
icyo mu burungukana bwazo ikiza mbona cyangwa se dukeneye nk'abanyafurika nk'abanyarwanda ni ukuvuga ese iyi ndwara ko itandura, ese umuntu amenya gute ko ayifite, ese nakora iki kugira ngo menye niba nyifite cyangwa ntayifite, nyuma y'uko nyigize nakora iki. Ndumva ari nk'ibyo mbyumvaho. Niho byumva, ariko none se ndifashisha ikinyamakuru Kigali Today mu nkuru yawe yasohotse ku itariki ya 1 z'ukwa gatatu muri uyu mwaka, aho Minisitiri w'Ubuzima Dr. Nsanzimana yavugaga ko nubwo indwara nka malaria zagabanutse ku kigero cyiza, ariko nanone indwara zitandura nk'umutima, kanseri, diabete zirimo guhitana abanyarwanda benshi. Ibi bintu wavuze stress n'ibyo byose, ariko se tubizingire gusa kuri stress ubuzima bwahindutse? Ntabwo wabizingira kuri stress ni indi factor nongeyeho wenda natekereje, ariko nayo irashoboka cyane. Icyambere nge navuga cyane ni imirire, imigirire. Urabona hari abantu anywa itabi, niba unywa itabi buri munsi ukanywa amasegereti byibuze 5 ku munsi, burya hari n'ubuhanga bushobora kubarira igihe wazapfira ukurikije amasegereti unywa ku munsi. Icyo ni itabi bavuga ko rishobora gutera indwara zitandura nyinshi, uhereye kuri kanseri, uhereye ku munwa ukagera mu rwungano ngogozi hose. aze kubera icyo umuntu anywa itabi, hano abantu banywa itabi cyane usanga hano mu ngingo zabo harahindutse. Nicyo nashaka kukubwira, urwungano ngogozi, urwungano rwo guhumeka. Itabi rituma umuntu ahumeka nabi, agira oxygene nkeya zigera mu mubiri kure, kubera ko ryangiza ibihaha bikaba ryagutera indwara zituma uhumeka nabi mu gihe kinini, bahita chronic pulmonary diseases cyangwa se chronic obstruction pulmonary diseases. Ibihaha byawe niba bihumeka neza, bigatuma none umubiri utazabona oxygene ikwiye, ugasanga inzara zarahindutse, zaranabyimbye. Niyo mpamvu. Yego, urakoze cyane. Turaza ikindi imirire, urarya buri gihe inyama, iyo wabuze iby'imboga ntacyo ubyumvamo. Ugomba kurya ibiryo, ntabwo n'ibyatsi sindinga sindisha siporo. Iyo ubona bari kudukangurira kandi ukabona n'abayobozi b'igihugu bari kuvuga muze dukore siporo, uriya munsi baduha wa car free day ni umunsi mwiza, ariko kuri wowe uw'inange twagashatse n'indi minsi. Biriya ni urugero rwiza duhabwa, ariko ntabwo dushobora kuvuga ngo siporo niya turakora gusa. Buri munsi ubundi wagomba gukora siporo, cyangwa se byibuze 3 mu cyumweru. Urumva imigirire, imirire, ubunebwe, uva mu rugo wicaye mu modoka yawe cyangwa ya transport break, agakarita kawe ukagenda wicaye, ukagera mu biro ukicara. Ntekereza ko hagomba gufatwa ingamba zo kugira ngo umuntu ku giti cye n'igihugu kugira ngo dukaze siporo. Siporo ni ngombwa cyane. Turakoze. Reka njye kuri Venus, ndabona ari urubyiruko rugize umubare munini w'abanyarwanda n'abanyafurika muri rusange, kandi turi kureba hamwe umusingi w'iterambere ry'abanyarwanda ry'abanyafurika, ariko babanje bazima. Izi ndwara murazizi cyangwa muzifata nk'indwara zisanzwe zitabareba? Mu rubyiruko turazizi kuko tujya dusoma, mbere yuko ntanyandagira wenda ntangire nshimira umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Uyu munsi Pan Africans turizihiza isabukuru y'imyaka 60 tumaze duharanira ubwigenge bwa Afurika, ndetse no kuri 25 ariko turacyari muri ibyo birori. Turacyari ibirori birakomeje, imyaka 60 irashize. Rero nk'icyo bivuze nka Afurika tugomba kwiga kubaho tudatega amaboko akimuhana. Ariko ukiri aho ngaho abantu bazajya bambabarira, hari igihe njya ntekereza ko bino bintu tubishyira mu magambo cyane, Dr. Mbabarire, kuruta mu bikorwa. Imyaka 60, kuki mu myaka 60 tukimeze nk'aho tugifunze, tutari nyine twari bohoye imyaka 60 Afurika imaze ibonye ubwigenge ndetse n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ariko ubona ari imyaka ijyanye n'igihe n'ibintu dufite, ubwigenge dufite kugera mpuzamahanga. Mu by'ukuri intambwe yatewe irashimishije. Hari ibihugu byinshi byibohoye ku mugabane Afurika, twahera nk'igihugu cy'u Rwanda.
hashyizeho ikigega Agaciro Fund cya kigega kugira ngo twihaze tutegereje amahanga. Iyo urebye nk'igihugu nka cya Uganda usanga Perezida Museveni nawe aharanira ko Afurika ibaho iterebye mu mahanga. N'ibihugu byinshi bitandukanye South Africa ubona ko bikeneye kubaho ariko bidategereje amahanga abazungu ko baza kudufasha muri byose. Nk'ubu Rwanda dufite abanyeshuri biga muri ibyo bihugu by'abazungu ariko n'ubundi intego nuko tugomba guharanira ko Afurika ibaho. Niyo mpamvu ubona urugero nk'ejo bundi muri Amerika abanyarwanda bizihiza isabukuru uba celebrating, ariko nubwo turi muri Amerika, turi Russia, turi hehe, ariko dufite igihugu cyacu, dufite Afurika yacu tugomba gutera inkunga umunsi ku wundi. Yego, iyo tuvuze kwiyongera Dr. Manumba ntekereza ibintu byinshi. Abashinwa bagira spirit, baragenda, abashinwa abahinde baragenda ariko bakagenda bafite ibihugu byabo ku mutima. Sinzi nimba abanyafrika urabona benshi tugwa mu nyanja, tugiye za Burayi, tugiye hehe, green card turayakina ntitubeshyanye. Sinzi nimba tuba dufite umutima wo kugenda ngo twongere dushyire Afurika yacu. Hari igihe nk'abanyafrika tugenda mu Kigali ariko urugendo step by step tugenda dusobanukirwa, kandi nanone na Pan African ni impamvu yagiyeho kugira dukomeze dushishikarize. Nk'ubu mbere twajyana nk'urubyiruko agenda hanze bamushuka ngo bagiye kumuha akazi, ugasanga agezeho bamukoresha imirimo ivunanye ndetse nta n'inyungu akuyeyo. Ariko uyu munsi tuvugana dukeneye umujene ubaka Afurika, ubaka igihugu cy'u Rwanda atagendera mu Kigali, atajya mu byabonye. Turashimira umutoza w'ikirenga Perezida wa Repubulika uyu munsi mu gihugu cyacu aradushigikira nk'urubyiruko, ndetse yavuze ko urubyiruko turi kwisonga ndetse n'abagore, sinzi naho urabyumvishe. Rero hari platform nyinshi, ubuvuzi bwaregerejwe, bwaratwegerejwe, nta muntu ukirembera mu rugo, dogiteri agerera mbere umuhamya. Nanone hari center z'urubyiruko, hubs atandukanye afasha urubyiruko kwiteza imbere. Izi ndwara ku rubyiruko murazizi? Yego, indwara turazizi nk'uko icyegeranyo cyasohowe na Minisante kigaragaza ko 44% by'impfu by'abanyarwanda bapfa biterwa n'indwara zitandura. Rero nk'urubyiruko turabizi kandi tujya tubona n'undi rubyiruko rugenzi rwacu rujya rurwara izo ndwara zitandukanye, ariko nanone ingamba zirahari. Ingamba nk'uyu munsi twakoze icyo bita Special Kigali Car Free Day Youth, aho twatanze amaraso hariya kuri Kigali Hate. Urubyiruko rutandukanye rwaturutse mu turere dutandukanye tugize umujyi wa Kigali, Kicukiro, Gasabo na Nyarugenge, twabyukiye mu gikorwa cyo gukora siporo kugira turwanye izo ndwara zitandura, ariko nanone dufasha umunyarwanda. Hari umusirikare ku rugamba ushobora kugira ikibazo akabura amaraso, turahari kugira ngo tutange amaraso amutabare. Hari umunyarwandakazi ushobora kubyara wenda akabura amaraso akamubana make, hari ushobora gukora impanuka amaraso akamubana make. Rero tugomba kumva ko nk'abanyarwanda, nk'abanyafrika muri rusange tugomba gutabarana umunsi ku wundi. Rero urubyiruko igisubizo ni kimwe, izo ndwara turazizi, ariko ubukangurambaga burakomeje umunsi ku wundi kugira urubyiruko rwose rusobanukirwe, kuko mu minsi yashize wasangaga nko muri Car Free Day, izino siporo rusange zashyizwe n'umujyi wa Kigali, umubare w'urubyiruko witabira ari mukeya. Ariko uyu munsi tuvugana wenda uraza kubirana no mu makuru ari mu ku social media zitandukanye. Uyu munsi tuvugana mu kwa gatandatu urubyiruko rwitabiriye Car Free Day kandi rujya rukora na siporo umunsi ku wundi. Nkuko dogiteri yabigarutseho, ntabwo ari Car Free Day gusa kujya ukora siporo, ahubwo ugomba kuba timetable ugakora siporo, waba uvuye ku kazi ugakora siporo. Nk'uburyo naguha, hari nk'umukozi wenda nagiye kuvuga izina, yakoraga akazi cyane, yamara gukora akazi agura muri stress z'akazi, umunsi umwe arabatereka nkora siporo, haragenda akora shifoma, gize mu nzira ko atari bisanzwe, n'ubundi yari byaramurenze yikubita hasi. Siporo ni kimwe nyine mu zirwanya, kimwe mu kintu kirwanya izi ndwara. Ariko mu rubyiruko, Dr. Wenda nawe uraza kumfasha, mu rubyiruko harimo ikibazo cy'ibintu bijyanye inzoga nyinshi, ibiyobyabwenge, kandi ndizera ko ibyo bintu bishobora kuba imwe mu mpamvu ituma izo ndwara zikomeza kuba nyinshi. None urubyiruko nk'amakiriro ya Afurika, nk'amakiriro y'u Rwanda, abo dutezeho ejo hazaza, ibyo bintu ko bimaze kogera cyane, ni iki mukora nk'amwe urubyiruko rw'u Pan African Movement kugira ngo ibyo bintu bigabanuke? Kuko urubyiruko nirupfa, Dr. nirupfa, ejo ntabwo tuzabona aba minisitiri, ejo tuzabona aba mayors. Muri gukora iki kugira ngo ibyo bintu? Icyo dukora ni ugushishikariza urubyiruko kuba bize, bakirinda kujya mu Kigali, bagakora bagakura amaboko mu mifuka. Kuko iyo urebye urubyiruko impamvu gwishora muri izo nzoga ni ibintu by'Ikigali, twagiye gutwika, twagiye hehe, hahiye hagurumanye. Ubukangurambaga nicyo cya mbere twabutangiye. Nanone hari na za youth center, youth center z'urubyiruko, aho urubyiruko ruhurira rukigishwa ibikorwa bitandukanye. Hari n'izo siporo akabikangurirwa, bakanahabwa n'ibiganiro bibashishikariza kureka ibiyobyabwenge, bababwira ububi bwabyo,
wabwira ku buryo ki bw'ibyica ndetse nta n'ibyo byoganye gusa n'ubusambanyi byose rero icyo dukora nk'urubyiruko rwa Pan-Africanism ni ukukangura urubyiruko hari kujya muri social media hari kubasanga aho babarizwa noneho tukabaganiriza oya rwose ahantu hose nk'ubu Pan-Africanism iri mu cyaro mu mirenge hose mu tugari irahari dufite n'abayobozi bayihagarariye ku buryo tugera ku rubyiruko rwose ruri mu bice bitandukanye hari abafite amakoperative y'urubyiruko ushobora kujya nk'ara Nyabugogo umukarani wikora umufuka tugira igihe cyo kugenda tukamuganiriza tukamubwira nubwo wirirwa yikora imifuka ukora amafaranga ariko iyo ugira igihe wiyiteho nanone inzoga ntuzi inzoga zica nabi nibo nashoboye n'utashoboye no kwihangana umwe mu rugero ibyo byose turabibabwira rero kugira ngo bite ku buzima bwabo. Urakoze cyane kangaruka kuri Dr. Raporo ya RBC yasohotse ndetse na Minisiteri y'Ubuzima rusange igaragaza ko mu mijyi hari ikibazo kinini cyane cy'abantu bafite umubyibuho ukabije kubera iki mu mujyi. Twabigarutseho gatoya kare umujyi umubyibuho ukabije ibiwutera birahari byinshi hari amafunguro yo mu mujyi burya ahantu hose turi mu mujyi ibiryo byabo biba bikaranze sibyo ku meza bareka kunyu baminjiramo umuntu amara kurya akarizwa n'akabyeri ikindi kubera ko dufite n'ahantu mu mujyi ibikorwa byo mu mujyi akenshi bigenda umuntu ajya mu kazi mu modoka akamoto usohoka mu rugo akamoto wagera hepfo imodoka mu mujyi turi abantu bagendesha amaguru gake gashoboka buriya rero nkatwe baba orthopedics tuzi ko ubuzima ni ukugenda no kugenda ni ubuzima iyo utagenda uragenda hano muri office gusa harambuye ubuzima bugomba kuba burimo challenge zo kugenda urugendo ni ngombwa cyane kumanuka kuzamuka ibyo byose birafasha umubiri noneho rero ikindi ko ibyo twita guhiga uri gushakisha amafaranga ntubone umwanya wo gukora siporo na stress yo mugira none ndayigarukaho biri mu bintu bituma umubiri wivumbagatanya ku buryo wanabyibuha utariye cyane. Ndi gutegura kino kiganiro umuntu arengeye ino ngingo narifite y'indwara zitandura yambaje ngo ase ko zitandura yazisengiza mvuno muhito ko zitandura kubera iki nagakwiye guhangakishwa nazo wagakwiye guhangakishwa nazo cyane kuko umwanzi buryo uzi neza uzahaturuka biroroshye kumwirinda sibyo ni nayo mpamvu burya ubona umwanzi no mu bisanzwe umwanzi uri hanze y'igihugu aba yoroshye gukontorora ariko umwanzi muba muri kumwe utazi ugendana we yakumaraho abantu n'abana indwara rero zitandura ububi bwazo ni uko nta muntu uba umenya ububi bwayo itaramugeraho nta muntu ikangaranya itaramugeraho kandi no kugira ngo nta kimenyetso cyinshi kwereka ko yaje cyangwa ko ugiye kuza ngo ukihorere bigenda biza gake gake ku buryo uzisanga watangiye kujya wihagarika kenshi ku munsi urashaka kunywa amazi menshi cyane birenze ibisanzwe ku buryo wari no mu kiganiro nk'uku utimwihangane gato nzana amazi umanzi w'amazi byanze umuriro wawe ushaka amazi ugatangira batari ibi ni ibiki umuntu ubizi ati ishobora kuba ari diyabete wajya kwipimisha ahubwo ugasanga urayifite ntibigeze umenya uburyo wayirinda wayisanzemo hari abantu izo ndwara impamvu iteye ubwoba cyane uyu munsi dushobora kubona umurwayi aje kwa muganga yagize pararizi atabona neza yazengereye yituye hasi cyangwa se nta nituye agasanga ukuboko ntikuri gukora igice kimwe cy'umubiri kiri gukora mu byo dutekereza byinshi rwose ubu uzi ko byibuze harimo akabazo ka stroke wenda ubu ntabazi no kuvuga ukabaza abantu bamuherekeje se uyu murwayi yigeze agira ikibazo cya hypertension mbere rwose aho aheruka kwipimisha nta kibazo cyane cy'umuvuduko yagiraga donc iyo ndwara ishobora kugufata uyu munsi ikakwica uyu munsi nicyo kibazo cyayo urumva cyangwa baragufashe nka icyumweru mbere ikakwica nyine mu cyumweru gikurikiye rero aho ngaho hakaba imbaraga zo kuba iyi ndwara iyo nyagwa nk'uko yayise ibyayo ntabimenya gute wenda uraza kubigeraho ni uko ugomba guhora buri gihe
ufite ka lisiti k'indwara ushobora kwipimisha kwisuzumisha ni uko kwisuzumisha biriya bita amadepistage cyangwa se biriya bita ngo controle technique ariko bamwe bajya bitubwira hari abantu babitinya kuko bavuga ati nk'ubu musanze ndwaye icyo kivuno ngo sinahita mpfa abanza gupfa mu mutwe ugomba kugira liste y'ibyo ugomba kujya wipimisha cyane cyane iyo ubona hari risk factors nazitanga iki nk'ibimenyetso ibimenyetso mpuruza hari ukuntu tuba tuziranye twese turi mu mashuri secondaire kaminuza ukazahura na Felix ugasanga yikubye gatatu ubwo rero icyo gihe icyo ni ikimenyetso mpuruza warabyibushye cyane kuba warabyibushye cyane ntabwo kamembe ari ibintu bikwiye kwizana ugomba gucaka niba nta kibazo biguteye ugapimisha indwara ugasanga nta diyabete nta muvuduko nta kibazo cy'umutima ufite nta kibazo cy'isukari akaba atari ko rubwo bimeze gutyo ntabyo mfite uyu mubyibuho ni ikimenyetso mpuruza ndakora iki kanangire muri siporo mbane n'umubyibuho wanjye ariko ndi mfite imbaraga ndi fit ariko rero ufite imbaraga zo kugira gute ufite gahunda target yo kumanura ibiro kubera iki uyu munsi ufite ibiro 60 ejo ukazagira ibiro 100 ntabwo umutima uziyongeraho na garama nk'eshatu umutima ugomba guha amazi guha amaraso wa mubiri w'ibiro 100 kandi wari umenyere guha ku biro 60 ngo uzananirwa mu gukora naho bigira bibera ikibazo ariko umubiri wacu ibintu by'isi byose biri connected niba ufite ugomba guhinga hegitari 10 z'umuceri sibyo hanyuramo akagezi gatoya naho ugashaka kwagura ntabwo wakwagura umurima w'imiceri utongeye supply y'amazi kugira ngo icyo gishanga kizahaze uwo muceri ushaka guhinga umutima wacu rero twene aricyo tudashobora gukoraho ntidushobora kwagura umutima ni ukuvuga ngo icyo twakora rero ni ukumentaininga ibiro byacu n'umutima bikagera n'uko umutima ufite imbaraga Minisitiri mwumvise uburyo ki izi ndwara uburyo ki zihangayikishije ariko se ubona nk'ayo nk'urubyiruko mu mbuga nkoranyambaga nyinshi ibintu biba biriho n'izatwatwitse n'ibiki byose ubona ubukangurambaga buhagije mu banyarwanda mu bijyanye no kwirinda izi ndwara kera tukiri abana hari akantu kigeze nkunda kukavuga ko kurwanya sida ari kaza cyane kasinigurisha utuntu nk'urwo ubu ngubu abona ubukangurambaga hanze muri sosiyete tubamo buhagije navuga ko wenda ntibuhagije 100% ariko naho tugeze ni heza niyo mpamvu dukomeza kugenda dushiramo ingufu uvuze ngo sinigurisha nk'uburyo natwe turi muri campaign yitwa inzoga si z'abato kugira dushishikarire rwarubyiruko kwirinda inzoga kuko nta mwana ukuri anywa inzoga ikarika inzoga si z'abato n'ubundi bukangurambaga bwinshi dukora ntabwo hagire ko tukugerageza gushiramo ingufu ku buryo umujene ahari hose tumugeraho mu byiciro byose by'urubyiruko tukahagera tukabaganiriza no kuri izo ndwara zitandura na benshi batanazisobanurikiwe dogita ikibazo tubundi kuzitandura ubundi ndagurana n'iki niba tutabisobanukiwe ni uko minisante na RBC ubwo mutaba mwabishyizemo imbaraga abantu bakora mu buzima ntabwo ndi minisante sindi na RBC mu by'ukuri twese muri iki gihe duharanira ko mu byo tubwirwa kandi natwe twumva ari byo biri logique ni uko tugomba gushyira imbaraga nyinshi mu kurwanya indwara kurusha kuzivura wanavuga uti none se ubwo dogita nta muntu uvunitse wazatunga gute umuryango urumva ibi bigitangira cyane cyane ibintu byo kwambara kasike mwebwe muri iyo generasiyo itarabonye abantu basadutse imitwe cyane ibi byo kwambara kasike yabaye kampani ikomeye y'iki gihugu ahagana muri za 2005 na 2006 na 2007 kuzamura umuntu aganirwa kutambara kasike turwana na polisi ariko ibibazo byavukaga kubera kutambara kasike byari byinshi cyane umuganga uvura imitwe y'icyo gihe yari nk'umuganga umwe ndabyibuka nkora muri CYA ariko ubu tumaze kugira benshi
accident zo mu mutwe zaragabanyutse kandi zirahari n'ubundi baba bari busy kandi abantu bakoresha casque ibaza icyo gihe rero tutazikoresha ni umuco mwiza uri mu Rwanda ibindi bihugu muri aka karere muri East Africa kwambara casque rwose bikorwa n'ubishaka yego n'ubikunze hanyuma rero turasabwa buri gihe n'inzego za minisante ya RBC ko ibitaro kugira ngo babone accreditation kugira ngo bibone amanota ko bikora neza bigomba kugira entité yo kujya kubwira abantu uko birinda indwara bakamanuka muri rubanda kumanuka muri rubanda mujya mubabona kira aho ngaho icyo dukora nk'urubyiruko hari ikintu bita mu nzego z'ibanze inteko y'abaturage iterana buri wa kabiri w'icyumweru icyo dukora nk'urubyiruko turagenda tukavugana n'abaganga ku bitaro bitandukanye ndakeka nta murimo utagira ibitaro mu hano kino gihugu icyo dukora rero turajya tukubona n'abaganga kuri ibyo bitaro hanyuma twebwe dukora ubukangurambaga nk'urubyiruko tugasobanurira indwara zitandura muri niki zica gute ese ni iki wakora kugira uzirinde hanyuma twazana tebo hariya mu nteko y'abaturage abaganga bakicara hariya hanyuma umuturage umwe akundaguruka agenda bamupima bareba ikibazo afite umuvuduko wenda bamusanga wenda blood pressure bakamugira inama icyo agomba gukora wenda bamusanga wenda hari ikindi kibazo afite bakamugira inama n'ubu basanga byararenze ugahita bamutwara ku kanya direct kuri bitaro rero nk'urubyiruko tumanuka hasi mu masoko naho tujya tubikora tugakora ubukangurambaga ariko n'abaganga bari hariya kugira ngo tubereke ko iyo tugiye nko mu isoko wenda tuvuge maratora Nyabugogo tugakora ubukangurambaga tugomba kuba dufite n'abaganga hariya bahita bapima ku buryo bibona ko n'uwipimisha bati we usiko bya bintu ari byo nari ngiye kugenda agaha abandi ubuhamya ku buryo n'abandi biborohera kwita baza gukora check up nk'uko dogiteri yabivuze ariko ubukangurambaga bwo turakomeje mu bigo by'amashuri bitandukanye mu makoperative y'urubyiruko mu nteko z'abaturage terana buri wa kabiri ku mudugudu ibyo ngibyo ndakeka nta muhamya ndashidikanya ko nitubikomeza buri munyarwanda wese azasobanukirwa ububi bw'indwara zitandura ahubwo akibivuga ndagira ngo tutaza guhusha tutagenda abantu ariko ubundi izo ndwara zitandura kurusha wenda diabete n'umuvuduko izindi ni izihe ubundi umuvuduko uwo uri mu ndwara zitandura uzwi cyane kandi dushobora kurwanya igihugu cyose urubyiruko rudufashije dushobora gupima abantu bose muri murenge ukavuga uti umuntu wese ufite umuvuduko twamubonye ufite risike y'umuvuduko twamubonye iyo uvuze umuvuduko buryo uvuze stroke nicyo bivuga uba urwanyije stroke mu buryo bukomeye icyo ngicyo urubyiruko rwafata reka dutinde ngaho iyo uvuze umuvuduko iyo uvuze umuvuduko w'amaraso hypertension ni itera stroke cyane itera stroke kubera ko umuvuduko ni nko kujyana amazi agenda mu itiyo igaburira umujyi wose ukayajyana mu itiyo iza mu nzu biraturika umuvuduko rero umaze kuwugira mwinshi imitsi yo mu bwonko burya ntabwo ari ni imitsi mitoya ahagana kure mu bwonko ni imitsi mito cyane idafite imbaraga nyinshi rero umuvuduko wawe mwinshi cyane ushobora kugenda ugahita nka bya bindi ya pressure nakubwiye y'amazi iyo mu itiyo igaburira umujyi akaba ariyo ushora mu itiyo ijyana mu nzu resultat nuko ititurika n'ubwonko nuko bigenda ikindi ifite umuvuduko ushobora kugira utuntu twibumba mu mitsi batwita plaque d'atherosclerose tukubuye duto dushobora kumanyukaho tukazagera tugafunga kaba kayidegembya mu mutsi munini kuko kagenda kagera imbere kakazagera mu mutsi mutoya kagahita gafungiraho ntumva amaraso ariko amaraso ntagire agomba kugira niyo mpamvu hajya haho stroke ebyiri nyine hari stroke yo kuva hakaba na stroke bita ischemic yo kubura amaraso ahagera nuba rero ngo mu gihe urubyiruko rwafashe gahunda yo buri cyumweru kabisa abantu badufasha mu kurinda izi ndwara byiza reka dutanga umuganda ku gihugu wo kurwanya hypertension kuyibonera igihe no kugira ngo abantu bafate imiti mwaba mutanze umuganda ukomeye mu kurwanya stroke mu gihugu cy'u Rwanda impanuka ni indwara itandura sibyo umuntu uvuye mu rugo mu gitondo akagira imodoka ikamuhitana kubera nanone byari twavuze umuntu amuhitanye yasinze bamubwiye kugenda mu ruhande rw'umuhanda ruzima bamubwiye kurespekta cyangwa kubaha amategeko y'umuhanda hari abagenzi bagendera zebra crossing
ibyo byose ni ibintu biza bikagwa ku muntu atari yateganyije ko yabyandura, sibyo? Za kanseri ntawe uyandura, ntabwo bavuga ngo uriya muntu arwaye kanseri nitwegerana zahinyanduza. Indwara zo mu mutwe ntabwo wabona umuntu kubera ko byamucanze nawe byagucanga, sibyo? Ariko ushaka kuvuga uti ariko ahari ibibazo nabonye byaturutseho nanjye mbona mpura nabyo, reka mbigabanye, sibyo? Tukiri aho ngaho Dr. hari nk'indwara imwe mushobora kutubwira ibimenyetso mpuruza byayo ku buryo nyine izo ndwara zitandura, imwe mushobora kutubwira ibimenyetso mpuruza ku buryo umuntu yabibona agatangira kwikeka amababa cyane? Buriya ibintu byose ku umubiri wacu utanga ibimenyetso byinshi, ariko cyane cyane ingano y'umubiri wacu iratwereka, sibyo? Umuntu w'umujene ntabwo akwiye kubaho ari umujene ufite amatama agira gute anyeganye, ntabwo agomba kuba afite abasozi indatwa. nyakubahwa Dr. ntudusetse ni ukuvuga rero umubiri wacu iyo tubonye ufite ikibazo cy'indwara izo ari zo zose cyane cyane zitandura, nko muri orthopedi urwaye umugongo cyangwa se amave arakurya, zose ni indwara zitandura. Iyo ubyibushye cyane ni umwanya mwiza wo kubona ko uri kuri risike zo kurwara. Kimwe mu bantu baje bakwivuza bambwira ko barwaye umugongo, afite ibibazo by'ingingo, ntabwo nahusha kumupimira icyo bita body mass index. Ni ibipimo bikwereka uburebure bwawe n'ibiro byawe biri mu kihe gipimo kugira ngo tubone ko bitazaguhitana. nka Venus cyagakwiye kuba afite ibiro bingana. Ibyo umubonye urabona ko ari muri gahunda. Fitness ntabwo burya urayibona ku muntu. Umuntu utari fit utangira kubibona ko atari fit nyine. Ngomba kuba nuba ngo ufite umubyibuho ukabije kubidefini buri wese arabizi, kuko iyo utangiye kubijyamo cyane ari n'uwaba atwumva akavuga ati abagabo utangiye kundasaho. Ariko burya iyo ufite ibiro byinshi nawe ubibona. Ibiro byinshi ni kimwe muri mpuruza muri izi ndwara zitandura. Iyo utangiye kujya ku bimenyetso nko kuba utabona neza, warabyibushye, utangiye kujya wazamuka esikariye zaha ukumva ntibikunda, ugatangira kutabona neza, n'ibyo ni ibimenyetso mpuruza ariko biba byaratinze. Nubwo ushobora kuba ufite nka diyabete yakurenze yatangiye kwica amaso yawe. Iyo utangiye kwibona ku mwavugaga intoki zitangiye kuba ubururu, mu nzara hatangiye kuba ubururu kubera kunywa itabi, rero ikintu cya mbere buriya ikimenyetso mpuruza cya mbere ni bya twise risk factors. Niba unywa itabi ryinshi, icyo ni ikimenyetso. Ntabwo uzarinda ko udahumeka neza. Igikorwa ukora ni ikimenyetso. Niba unyuze kuri buffet aho bashyize ibiryo byo kurya amafunguro, ukanyura ku mboga nturebe, ukagera ku ifiriti ukarura nyinshi, ukagera ku nyama cyane cyane ziba zirimo ukarura nyinshi, buriya biriya bintu byose wafata agakombe k'icyayi cyangwa igikoma ugafatamo utuyiko 4 cyangwa 5 tw'isukari, ibyo ubwabyo biba bikwiye kugutera ubwoba, kuko nubwo ari iryohera, burya iryohera iri kukwica. Izo nyama ziba ziri kukuzibira imitsi. Donc ibintu byose umutima wawe uhita ukunda, ugomba urarikira, ugomba kujya uhita ubigiraho amakenga. Niko kwirinda neza indwara. Ari ikintu navuze cyo kuba urabona muri iki gihe hagezweho ibintu byo kuba ubona ngo umuntu yubatse umubiri, biriya bintu byo kubaka umubiri, urubyiruko mwubaka umubiri cyangwa se n'abandi bose bubaka umubiri, bibuka no gukora siporo nyine atari ukubaka umubiri gusa. Ariko se ryari bakora urubyiruko akumva ko guterura aritere uyu munsi ashobora kwiterura ukwezi kumwe agahita aparika. Dogiteri bani byica, ntabwo ari byiza gukora ibintu utazakora igihe kinini. Ariko ngira ngo ibyo yavuze ni kumuvuga ngo udafite amafaranga yakubaka inzu, kubaka umubiri akirira gusa, nta nubwo siporo irimo ahubwo akirira ukabona umuntu angana gutya. Ibyo musigaye mbona meze nk'aho ibyo bintu bibaho. Imigani y'urubyiruko yo ni myinshi,
amafaranga ngatagaze ngo impamvu itazakugeza hehe ngo uyubakishe umubiri urubyiruko turushishikariza yuko izo mvugo anijyarijwe akoresha izo mvugo akanabishira no bikorwa ko ugasanga nta myaka ijana turi umujene ufite icyerekezo mba ko nta myaka ijana azamara ni gute wumva ko impamba zitazakugeza ngo yira mu nzira ngo inyunga amafaranga atakubaka inzu yubakisha umubiri ibyo ntabwo bikwiye tuba kurya imboga nibura yes ntabwo bikwiye umujene ufite gahunda ufite ejo hazaza ahubwo agomba kwibuka niya saving of course akiteza imbere yakumva atangiye nko dogiteri bivuze yakumva atangiye kugira umubyibuho mwinshi akora siporo akiya calendar timetable yo gukora siporo akaba physical fit nko dogiteri bivuze ahubwo buriya ikosa rya mbere dukora ni ugushaka gukora siporo kuko wabyibushye muri preventive medicine byaze public health uko nkaho ungana gutyo uri umujene wibona ukimva ukandagira rwose nibyo nicyo uwo mwanya wo gukora siporo kuko burya kongeraho ibiro 30 bishobora kugutwara ukwezi sibyo hari ukuntu abajene njya mwumva biga nko muri interinete atwara nka kamayoneze cyangwa se kwa kibe magidu bakajya bavanga mu bikoma bo kubera ko bafite stress banakora baniga sava ariko iyo uri kongeraho ibiro mu mezi 3 ushobora kuvuga ngo ndashaka kugira 120 nkabishobora ariko bashaka guha imyaka 5 ngo uvaneho ibiro 5 ku mubiri wawe bikanga kandi nta kudakora nuvuga ngo ubwo tugenda dushaka kwangiza umubiri vuba gukosora ibyo twangije bishaka gutinda niyo mpamvu uko bavuze siporo ntituzajya tuyikora ko twabyibushye ubu ngubu nkanjye ndi kurengerana kuko ndi gukora siporo nyinshi reka tujye ifite ijambo mbere yuko tusubira kuri Veniste umuntu aramutse amenye ko afite izo ndwara zitandukanye akabimenya kare ese agiye kubijyanama cyangwa se akajya gufata iyo miti hari icyo byamugabanura uranabihuza n'uburyo abarwayi bafashwe mu bitaro haba ibitaro bikuru cyangwa se ntari hasi ni byiza cyane icyo kibazo umuntu wafashwe n'indwara iyo ari yose burya bakwiye ryagaragaye niba ritakisha isuka iyo bagusanganye indwara itandura urugero diabete hari ibintu byinshi bakuganiriza umuganga mwiza azakubwira ati urwaye diabete icyambere nambere si ugufata bya binini n'ishinge ese ushobora guhindura imibereho yawe wajya kunywa byeri buri mugoroba utaramye se ushobora kujya unywa ikirahuri cy'amazi kandi ugakora siporo ese ushaka diabete hari ibintu byinshi byangiza akakwereka inkweto ugomba kwambara kugira ngo utazagira ibisebe bidakira munsi rimwe na rimwe utanamenya kuko uba utanumva neza ugafata imiti ugahindura imigirire diabete ishobora kuba stable umuvuduko biroroshye ko umaze kuba ufite umuvuduko mwinshi wirinda ibiwongera bya mbere nzira nyamazi z'umutuku nyamazi nka izihene ka brochette ni ikibazo ariko nabivuzeho ikiryoha cyose burya kiba gifite icyo kigukururira ikindi indwara yose iyo umaze kumenya ko umutima iyo umaze kumenya ko urwaye umutima akaguha imiti kandi yegereye abantu centre de santé yose burya gutanga iyo miti ubwo none tugeze uko bafashwe kwa muganga babona imiti ku buryo bworoshye imiti iraboneka kandi banayitanga no kuri mitiwere kandi noneho iyo umaze kwinjira muri iyo gahunda uko ugira ibimenyetso bikomeye banaguha transfer ijya ku bitaro bikuru ngo uhure n'inzobere dogiteri namubera umuhamya rwose ejo nibwo twari turi muri screening hariya ku Muhima umuturage umwe baramupimye basanga nyine byaramurenze ariko bahisemo transfer no CHK bamwitaho ntabwo yahise yoroherwa ikindi rero gikomeye ibyo twavuze hari izindi nk'ibi by'impanuka ntabwo tugomba kubyirengagiza kubivuga impanuka ni ikibazo gikomeye cyane ariko urebye umurava polisi yabishyizemo zigenda zigabanyuka hari ibintu ubu ushobora kuva hano wisohokeye uvuye mu kazi ugahura n'umusinzi akakugonga iyo ni indwara itandura kandi uvuye mu maherere abantu tugomba gukangukira kumenya ko niba wafashe ku gacupa
udatwara bikaba umuco tukabimenyera ukanywera hafi yo mu rugo kugira ngo ugende n'amaguru. ubwo mutubwiye ko hariya ku bigo nderabuzima abo bantu barwaye izo ndwara bashobora kubona ubufasha cyangwa se ubuvuzi bw'ibanze cyane rwose. ni nacyo tuba dushima na leta ubundi gupima indwara zimwe kwipima biroroshye, ariko nka diyabete ugomba kuba ufite ibipimo byiza bigezweho. ni ukuvuga ngo nta centre de santé mu Rwanda nk'uko yavuze, buri murenge wose ugira centre de santé, buri murenge buri karere kakagira ibitaro bikuru. hari n'uturere tugira ibitaro bikuru birenze kimwe na bibi. nk'iwacu mu Bugesera dufite Nyamata, tukagira na Ririma cyane. hanyuma ibyo bipimo abantu bashobora kwipimisha, kandi nta muntu ubu ngubu ushobora kujya kwipimisha indwara ngo bamurebe nabi. aricyo kera wagendaga umuntu bati ko tubona utarwaye genda niba udacumbagira, niba utari kuvuga, niba utari gutitira, niba utari kuruka uje gutesha abantu umutwe. oya, ubu ngubu gahunda iriho ni uko habaho na gahunda y'izo ndwara nyine mu bitaro, umuryango w'izo ndwara gusa, aho bapimirwa n'aho bafatira kandi bakanabahera imiti. ni ikintu gikomeye rero. ndibuka Dr. Uwinkindi François muri RBC ubwo nawe yari ari hano kuganira ku bijyanye n'ibi byavuze uko niba ufite imodoka ukibuka ko ujya muri control technique. umubiri wawe nawe ufata nk'imodoka ko uzibuka kujya muri control technique kugira ngo umenye aho bitari kugenda neza. tugira ubwoba bw'indwara, icyo cyo tugomba kucyumvikanaho. abantu bagira ubwoba bw'indwara, ari nayo mpamvu no mu buvuzi bugomba gutangwa counseling igomba gufata umwanya wa mbere. ubu umujene barwaye dufite hypertension, ufite amahirwe yuko wize ushobora gusoma iki hypertension ushobora kugukorera, ugahita witekereza wenda uri mu kagare kubera stroke. ni kufata, ni nko gukubita ikintu mu mutwe, uba uhungabanye. kandi rero ubona abantu bo tudashobora, sinzi, ubona tudafite imbaraga nyinshi z'umutima zo kwakira ibibazo bihoraho. ni byiza ko rero nk'aba kanseri bashobora usibye n'ibi dukoze, wazahamagara n'umuganga ushinzwe kanseri akabwira abantu ese ufite iyo ndwara byagenda gute mu rwego rw'ubumenyi muri kanseri. yego, mu kanya turaza tuvuga gatoya ku bijyanye no gutanga amaraso, ariko minisitiri nawe dogiteri hari ibyo atubwiye, hari ibyo wari usanzwe uzi. utekereza ko umuntu utarandura ni ukuzandura utaragerwaho n'indwara, twaba twishe inyito yazo, utaragerwaho n'izi ndwara, kuri wowe utekereza ibyo dogiteri tubwiye, utaragerwaho n'izi ndwara icyo yagakwiye kwirinda, nk'ubu ugiye hariya mu baturage hasi ubashyira ubutumwa, ni nk'iki wababwira? icyo nababwira cya mbere ni ukujya bakora check up muri wabo buri gihe, kuko ntawamenya igihe uzatererwa, kandi nuterwa uzasanga biteguye. nubwo bakora check up umunsi ku wundi, nanone bagakora siporo, ntibakore siporo uko bahuye n'ibyo bibazo. bakora siporo akabigira umuco umunsi ku wundi, bo bakiha timetable kuko barakora siporo, hanyuma nanone bakirinda za nzoga no gusinda cyane, nabyo biri mu bizamura za pressure zacu. tukabyirinda ibyo byose, ibyo nitubikora ndakeka tuzaba mu buzima bwiza, tugatanga umusanzu cyangwa se umusingi wacu mu kubaka Afurika. ariko ugifite ijambo gutanga amaraso ku bushake, ni igisobanuro ubiha igisobanuro kingana gute nk'umunyafurika ndetse nk'umunyarwanda? ku bwanjye gutanga amaraso bihwanye no gutabara ubuzima bw'umuntu. nawe uha agaciro kumva ko watabaye ubuzima bw'umuntu. ibyo byo byonyine buri munyarwanda wese, buri munyafurika wese yagakwiye kuba yabyishimira, aba proud yabyo. bivuga ngo ubusobanuro bwo gutanga amaraso ku bwanjye ni ugutabara ubuzima bw'umuntu. yego. ikindi ni uko amaraso uyaha umuntu, ariko ifo ko uwo muntu ninde, ubundi kimwe mu byo tutazi uwo muntu ninde. ushobora kwanga gutanga amaraso uyu munsi, ejo ukagira impanuka ikeneye amaraso. abantu benshi baratekereje nkawe nta wapfa, ushobora gupfa kubera ko wabuze amaraso. buriya sinzi wenda kuko yamaze gutanga amaraso, akenshi bavuga ngo yavuye kwa Felix, yavuye kwa Albert. ntago batanga amaraso bakurikije uwayaguhaye. iyo bamaze kuyategura aba ari amaraso nyine.
ntabwo agira identite y'uwayatanze. ngira ngo biranumvikana ko bashaka kugushyiramo amaraso yanjye ko baterasha amaraso ya muginga no kuruswangana sinayemera. Amaraso mu mitegure yayo binahenze cyane. Ni ukuvuga ngo ni byiza ko uyatanga umeze nk'aho uri kwiguriza amaraso. ashobora kuba wowe, ashobora kuba umuvandimwe, ashobora kuba umubyeyi wawe. Iyo utanze amaraso ntabwo ari igikorwa ukorera abandi, si igikorwa ngirira, ni magirirane. ubu bikoze usevinze ubuzima bw'umuntu, nawe ushobora kuba yagusevinga. Yego, ugifite ijambo, ni ibiki njyewe umunyarwanda umunyafurika agomba kuba yujuje, ni ibiki agomba kwitwararika kugira ngo abe umukandida mwiza wo gutanga amaraso? Urakoze cyane. Burya umuntu utanga amaraso agomba kuba ari umuntu ufite discipline. Hari n'igihe iyo ugiye gutanga amaraso bakubwira bagusaba, hari checklist ibyo bagusaba. Barakubaza bati kimwe mu byo nibuka ubwo mperuka kuyatanga nuko ni kera n'impamvu nyine mbivuzeho uyu munsi nayatanze. Ni byiza. Barashobora kubaza bati se waba mu byumweru 2 biheruka waba warakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye? Ese nta ndwara yandura ufite? Ese uheruka kwipimisha ubwandu bwa sida ryari, bwa VIH? Kuko iyo utanze amaraso afite indwara nk'izo birangira bayamenye kandi nawe wari uyakeneye. Ese bamaze kugupima mbere yuko bayatwara? Kugupima wenda bashobora gukora rapid test, ariko kubera ko bakubaje bakwizeye ntabwo bahita bavuga ngo reka tubanze turebe kuri muzima cyangwa utari muzima. Wenda bishobora kuzagira igihe twaba dufite abajene batari responsable, batavugisha ukuri. Ariko niba tugifite amahirwe y'uko bagupima kandi ibyo basubije ari byo, bagomba guha icyo cyubahiro. Kandi numva nashimira nyine abajene n'uburyo leta yarabafashe kumva neza ibyo bintu. Navuga rero ugomba kuba uri umuntu ufite discipline. Ntabwo ushobora kuba ugenda uzengerera kubera ko uhora mu nzoga, cyane cyane zino z'inkorano. Bayakuvomye batwara karagasashi, nawe wahagwa. Ugomba kuba ukora ka siporo, ugomba kuba urya neza, ugomba kuba utiyandarika nyine kuba warwara indwara zandura, kuko amaraso ni product y'agaciro gakomeye. Ikintu iyo ari kuva nta muntu yora amaraso, nuwa bagenda mu nzira zisobanutse. Iyo rero bagiye kugira ngo umukandida mwiza, ugomba kuba uri umuntu ufite discipline yo mu buzima, ugomba kuba wumva ko nta ndwara urwaye kandi ko ugerageza no kuzirinda bishoboka byose kugira ngo uzatange ubwo buzima no gutanga ubuzima, gutanga amahirwe ya kabiri ku muntu. Yes. Arakoze Dr. Utekereza ko Venuste hano muri societe tuba turimo, utekereza ko haba hari inzitizi cyangwa se imyumvire yatuma abantu badatanga amaraso ku kigero cyifuzwa? Of course, inzitizi zo imyumvire. Cyambere ni imyumvire y'abantu. Kumva ko atatanga amaraso, ese kubera iki akagira urwati kuri abamboma akabuka, kandi nta nicyo waba docteur, sibyo? Ntacyo waba bibago iyo ufite ubuzima bwiza nk'uko ya discipline docteur yagarutseho. Iyo byujuje ntazandi zindi ndwara ufite ubuzima buri fit, gutanga amaraso nta ngaruka bigira ku muntu wayatanze. Ubwo rero imbogamizi tugifite mu myumvire y'abantu ni mindset, mu mutwe w'abantu kuba batumva ko gutanga amaraso hari uwo bigiye kugira akamaro. Rero imyumvire nicyo kibazo tugifite, ariko buhoro buhoro ndakomeza twigisha abantu, abaturarwanda tubigishe tubakangurire, tubigishe uburyo ki iyo utanze amaraso utabaye ubuzima bw'umuntu, ejo ashobora no kuba umuntu wawe wakoresha amaraso. Ubwo ni imyumvire tugiye guhindura. Kandi amaraso aragaruka. Yego. Iyo bayagufashe sinarugwa bita kuvoma amaraso, no gufata amaraso. Watanze amaraso. Iyo bayagufashe avuyeho ntago hashira nk'ukwezi ataragaruka. Yes. Buryo ushobora no gutanga amaraso buri kwezi. Kuko umubiri wacu uteye ku buryo amaraso yongera akiregenera. Burya amaraso harimo igice kinini cy'amazi, ariko ibigize amaraso ubundi ni amaselule cyangwa se uturemangingo dutandukanye twayo, cyaba gita blood components. Iyo rero umaze kudutakaza tugomba kugaruka. Umubiri wacu ukoze ku buryo ubishobora, cyane cyane n'abajene bo
kapasite yo kugira ngo amaraso yongere agaruke vuba abari menshi. Ntabwo ari muri hari n'igindi myaka ugira ngo bati ube kubera imyaka yawe si byiza gutanga amaraso, kuko hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko utabishobora n'ibipimo gupima mbere yo kuyatanga bigaragaza ko bitakunda. Donc ntabwo barabwo gutanga amaraso ku mukandida mwiza wayo. Ikindi nta nubwo wo guhabwa amaraso. Hari abantu badakunda amaraso batayemera, bakaba bati sinabagwa umuntu ari umutema w'idojova ntabwo mu amaraso ngo ayemere, sibyo? Ndabizi. Ariko n'abandi babyumva gutyo. Amaraso ni safe product yateguwe neza, kandi mu Rwanda bayategura neza. Nanavuze ko binahenda iyo baguhaye amaraso baguhaye ikintu cy'agaciro. Icya mbere agaciro nako umuntu wemeye akarekura amaraso yakayaguha. Icya kabiri ni imbaraga zishyirwamo kugira ngo bategure amaraso cyangwa se blood components kugira ngo zifashe abantu. Aki nakongeraho kumva ko itanze ushobora gutanga amaraso kugira ingaruka wenda usiri kumva nasi kumeze mitona tanze amaraso nako nagiye kwipimisha ibiro nsanga nta kiro nagabanutseho, kandi n'imiterere y'ubuzima bwanjye ko yari imeze nta kintu na kimwe cyagabanutseho. Bivuze ko iyo utanze amaraso nta kintu gishobora guhindura ku buzima bwawe, cyane iyo ufite ubuzima bwiza ya discipline dogiteri yavuze uyujuje. Rero nta ngaruka byakugira, ahubwo abanyarwanda twese n'urubyiruko muri rusange duhindura imyumvire twumve gutanga amaraso ari ingenzi utabaye ubuzima bw'umuntu. Yego, turabona amasaha tuba twagenewe ageze, ariko Dr. muri rusange abantu bose birabareba kwirinda indwara zitandura. Yego, ndashaka wongera kugaruka gato amasegonda makeya utarayandura ongera umwibutse nako utaragirwaho n'iyo ndwara. Ikintu cya mbere ni uko utaragerwaho n'indwara itandura ni umukandida mwiza wo kugira ngo umugereho, kuko nta muntu izagenewe. Ndashaka rero kugira ngo uyu munsi nkangurira abantu cyangwa twikangurire twese gushyira imbaraga mu kwita ku byo dufungura, mu kwita kuri siporo, mu kwiyitaho ukagerageza ukireba. Niba wakorera mu ndorerwamo ukabona urimo urabyibuha cyangwa ati kuri kubyibuha, nta nubwo bigoye tubibona no ku myambaro twambara. Ukagura agashati wambara kakakubera, ejo bundi wajya ugashyiramo abantu ugasanga ni kari bugereho kubera ko ipesi ishaka gufunguka. Ni byiza ko umenya ko uri kugerwaho cyangwa se uri gusatirirwa n'izo ndwara. Ikintu cya mbere cyazo ni ukuzirinda, kandi kuzirinda kwa mbere ni gukora ibyo navuga discipline mu kurya, gukora siporo, ariko kandi no gukora ibishoboka byose byibuze umwaka ntukajya uhusha utagiye kwipimisha. Hari ibyoroshye, hari n'ibyo buriya nk'abantu bafite imyaka irenze 50 wagombye kugura kari agapimo. Hari agapimo ushyiraho ugakanda kakagupimira, kakagupimira uko umutima ugenda, kakagupimira uko umuvuduko uhagaze. Byibuze ibyo bintu bifite byari sawa. Nka diabete bisaba kujya ku kigo nderabuzima cyangwa kwa muganga, kuko bisaba nyine ko bikorwa n'ubizi n'ibipimo bigezweho. Kanseri nta buryo ki ushaka kumenya kwirwaye cyangwa utarwaye utagiye kwipimisha. Niba ubonye hari ikintu kiri kukubyimba ku mubiri mu buryo budasanzwe, ukabona ukuboko cyangwa ukuguru, cyangwa utangiye no kumva uribwa mu magufwa, uragenda kwa muganga gupimira, kuko iyo abibonye kare ubuvuzi ushobora gutangira bukagabanya ubukana bw'iyo kanseri, bukagera no ku gihe zanakira. Ariko abantu benshi tubona baza baratinze, ku buryo na bimwe mujya muvuga ati kwa muganga iyo ufite icyo cyo gucukugura, uzi ko hari n'igihe uzi urwaye kanseri, muganga agatinya no kugukora ngo nicyo witaga kibi, kuko uje kwita ko ari kibi ko agiye gukora amputation, ariko ko ari the best solution. Nicyo wita kibi kitakiri solution. Bagabati rero ubu tugukozaho ubwo wanapfuye umunsi, ariko rero turaguha imiti ugende uzamara n'indi minsi niyo yaba 10 yaba myinshi,
ariko wenda niba hari n'icyo bagomba kubwira umuryango akivuga kuko hari igihe operasiyo ishobora kuguhugura so kanseri ntabwo wagira gute wayirwara ntabwo no uyidetekita itaraza ariko hari indwara zandura nyinshi twazirinda iki twavuze cyane cyane tugomba gushyira imbaraga nyinshi mu kurwanya impanuka ntitukagenda niba uri mu muhanda kera abantu benshi bazi ko abatwaye imodoka n'ibinyabiziga aribo banyamakosa kuri abanyamaguru bagira amakosa menshi mu muhanda nishimiye ejo numvishe umuvugizi wa polisi abivuga tubaye umunyamaguru urambuka uri kuri ekuteri gute uri kuri telefone ntabwo ari byo niba uri guhekenya kashikarete shyira iryinyo ku rindi wambuke kuko kwambuka neza ni ukwirinda indwara itandura y'impanuka umushoferi yirinde gutwara yanyweye cyangwa yananiwe cyangwa ari kuri fone ikintu cya mbere iyo utwara imodoka nabonye nka experience gushaka nimero muri telefone bishobora kwica abantu utabara kuko ubwenge bwahita bwigira kuri fone niyo waba ureba imbere ku buryo ushobora kumara abantu iyo ni indwara itandura ariko kandi iri kumara abantu agisida zo mu muhanda navuze kare abajene barwanyije hypertension tukaba turi kurwanya stroke mu buryo bukomeye abanyamaguru n'abatwaye ibinyabiziga tugize responsabilité mu muhanda tukaba turi kugabanya impfu ziterwa n'impanuka abantu bicwa n'impanuka bamuvandimwe cyangwa se bakagirwa ibimuga n'impanuka ukabona umuntu wari ufitiye igihugu akamaro wari ufitiye umuryango akamaro impanuka imugize nyine mwitaze zenge yicaye mu igare aba ari ikibazo donc kuzirinda no gufata discipline ariko no kugerageza kujya gukora muri detection mu gupimisha twitabire gahunda zitangwa za siporo rusange ariko dukorera siporo yacu ku giti cyacu turya ibiryo biri responsable. Arakoze cyane. Mbere yuko dusoza, Veniste, niwe butumwa bukomeye ufite ku mutima ugomba guha abadukurikiye n'abanyarwanda muri rusange, abanyafurika muri rusange, mu guteza imbere uno mugabane wacu biciye mu kwirinda izi ndwara? Icyo ntangira kimvuga abanyafurika, rubyiruko, abana b'u Rwanda, Pan-Africa tumaze imyaka turi kwizihiza isabukuru y'imyaka 60, dukeneye umujene uzayobora Afrika, uzayobora igihugu cyacu ufite ubuzima bwiza buzira umuze. Rubyiruko rero aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu muri Afrika, mu bihugu bitandukanye, turabashishikariza yuko mugomba guharanira ku mubiri wanyu, ubuzima bwanyu baho neza, bakora siporo uko bikwiye, bakora check up, bareba basuzuma ubuzima bwabo uko buhagaze, kandi nanone birinda kwishora mu biyobyabwenge, inzoga. Ndabwira urubyiruko ibyo babigira byabo rwose, inzoga si z'abato n'abakuru, namwe birabareba, kuko iyo tutagize umujene mwiza ntabwo twazagira umusaza mwiza. Rero umusaza mwiza ategurwa akiri umujene, rero mpamvu ndi kubwira urubyiruko cyane, akanatanga n'urugero. Yes, aracyarimo rwose babigira ibyabo rwose rubyiruko. Kandi nanone urubyiruko tubakeneye ko bubaka igihugu cyacu. Ibyo twagezeho ni byinshi, tugenda turangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, akaba n'umutoza w'ikirenga. Iyo twagezeho ni byinshi, ariko nk'urubyiruko dufite inshingano zo kumenya kubirinda, kubisigasira, ndetse no gukora ibindi bikorwa bitandukanye birushaho guteza imbere igihugu cyacu. Urubyiruko mu bice bitandukanye mwumve ko igihugu ni cyacu, Afurika ni yacu, ni intego, ni inshingano zacu kugira ngo turusheho kwiteza imbere. Kandi nitwe abayobozi bese, turabayobozi bejo bazaza mubyemera mwese dogiteri cyane rwose, tuzabayoboka cyane. Twarabitangiye ko na nyakubahwa abantu ni n'abejo hazaza gushyira abajene cyane mu nzego. Urabona ko ntabwo mwaba benshi ngo ntimunana. Minisitiri w'ubuzima ni umujene. Yes, rero icyo navuga yari no mu buzima. Rero icyo navuga Minisitiri w'ubuzima, ubuzima no urubyiruko yatuma twishima no umujene rwose. Rero bumve ko igihugu ari cyacu, dufatikanye twese nk'urubyiruko, igihugu cyacu cyaba paradizo. Arakantu nkunda, arakantu mu rwego rw'ubuzima nawe hari ikintu mwagezeho mu igihugu muri rusange cyagezeho. Iyo ndi muri ziriya nzira za Kibuye, ku Kibuye za Muhanga, nkareba nijoro cyangwa se ku mama nkabona tugiye twa zipline tuzanye amaraso, tuyagejeje hariya ku bitaro bya Kibuye cyangwa ahandi. Kiriya ni ikintu gikomeye cyane dogiteri, ni ikintu gikomeye. Wenda n'agafirite rwose ni kiriya kintu, kuko iyo ubibonye ubona kuko hari intambwe igihugu kiba igenda iterwa mu buzima ndetse no mu bindi,
hari n'ibitaro bindi biherutse gutaha hariya za mbari Muhanga sindizi muri mundizi muri Gisozi ya Ndizi ibitaro bya Nyabikenke ubona ibitaro ukibwa Nyabikenke hariya mu cyaro niho bafite ibitaro bimeze gutya ukabona ari ibintu byiza cyane so rero nsoza umutoza w'ikirenga niwe soko tuvomaho rubyiruko muze dufatikanye dushikire nyakubahwa perezida wacu kumufasha mu mihigo y'igihugu cyacu igatera imbere n'inshingano zacu kugiteza imbere kandi tuba hano heza kandi no hari gahunda yagerayo amahoro ako pe abajene mujye mumbabarira ndetse n'abandi bose bayobozi ngiye nkunda kubivuga mujye mumbabarira mukunda kuvuga umutoza w'ikirenga nibyo ni byiza pe ariko bino bintu mujye mumbabarira pe uko mubivuga uko tubivuga bijye bishyirwa ingero zirahari nibe bya bintu bibe nk'ibintu byo gusubiramo gusa ari ibintu bigomba gushyirwa mu bikorwa ni umutoza w'ikirenga aduhaye urugero urwo rugero turarukurikiza gute sibyo kurukurikiza no kurinda ibyagezweho ndetse no guharanira gukora ibikorwa bitandukanye biteza imbere igihugu cyacu ndetse no kurinda umutekano w'igihugu cyacu ibyo ngibyo rwose iyo bikoze ibyo bitatu uri umujene ugushyigikiye umutoza w'ikirenga tuzaba tumushyigikiye ariko tubikura mu magambo cyane tubishyire mu bikorwa handi tuzamushyigikira murakoze cyane Dr Albert Nzayisenga ndagushimiye natwe turabashimiye ntabwo ibitaro bya Rima rwose umuguke mu bijyanye no kuvura ese waruzi ko tushaka kuzana branche hepfo ahangaha ya rehabilitation physique fonctionnelle kuri hano tugiye kugira branche y'ibitaro bya Rima hepfo hano kuri munsi ya Sainte Famille muzajye muza tubarinde indwara murakoze cyane Kitegetse Veniste nawe ndagushimiye natwe turabashimiye kwa mwaduhaye urubuga nk'urubyiruko ibi ntabwo byabagaho kera ku uyu munsi ni nk'ibyiza twishimira kuba urubyiruko duhabwa ijambo tukaza ku mbuga nkoranyambaga gutyo tukavuga ikiri ku mutima wacu umutima wacu nta kindi kiriho nuko twishimiye igihugu cyacu n'abari badukurikiye mwese ndabashimiye Imana ikomeze ibarinde gahunda za Vision Radio zose zirakomeza